Mwiriwe kandi uyu munsi twagarutse twaje ngo tuganire ku birari by'insigamigani. Akenshi rero dukunda kubivuga, insigamigani ni bimwe mu byasizwe cyangwa se mu bintu byasigaye mu mvugo z'abahanga cyangwa se abantu runaka, abantu ku giti cyabo. Nibwo rero biba insigamugani, bikaba ibyasizwe hanyuma bikaza guhinduka imvugo cyangwa se ibyo bita expression mu mvugo z'amahanga cyangwa se proverbe. Uyu munsi rero turaganira ku nsigamugani yitwa ngo arishyura inka ya Nyangara. Kwishyura inka ya Nyangara rero turabikoresha, ariko ntabwo tuzi aho byakomotse kubera ko nyine tuba tutarabisomye cyangwa ngo tumenye ngo byavuye kuki. Ese kwishyura inka ya Nyangara uyu munsi iyo umuntu abikubwiye aba ashatse kukubwira iki? Turaje mu kanya, turaje ngo tubinonosore, turaje ngo tumenye imvano y'uyu mugani. Ese Nyangara yari umuntu nk'uko dusanzwe tubona imigani yacu? Reka tuze mu kanya turebera hamwe. Niba uri mushya aha ngaha turagusaba gukora kuri subscribe aho hasi kugira ngo ujye umenyeshwa imigani twasomye hanyuma uyimenyere igihe. Abandi rero turabashimira ubufatanye bwanyu kuko ari byo bidufasha. Iyo mukanze kuri like cyangwa se mukabisangiza abandi bituma tumenya yuko hari abantu bishimira ibyo dukora. Mureke dusubire mu kanya tuvuga kuri uyu mugani. Ubasonzoranyiriza mu nzu y'amahoro, impumeko y'urukundira kundira bambe umubano mu bantu. Arishyura inka ya Nyangara. Uyu mugani abanyarwanda bawuca iyo babonye umwana cyangwa se umugore arizwa n'ubusa akarira akanga guhora, nibwo bavuga bati arishyura inka ya Nyangara. Ibi akenshi babivuga bishingiye ku mamuko cyangwa se imvano y'umugani, ariko nanone hari nubwo bakubwira bati runaka cyangwa se urishyura inka ya Nyangara kuko uriho wishyura ibintu by'agahato, ukishyura ibintu by'umurengera, ibintu ubona bidahwanye n'ibyo wangije. Mu yandi magambo ukishyura ibintu byinshi bitandukanye n'ibyo wagakwiye kuba wishyura. Umugani rero wakomotse kuri Nyangara w'Ikibirizi mu Mayaga, yari ari kumwe n'abana bo mu Mutende wa Nduga ahayinga mu mwaka w'1700. Uwo mugabo Nyangara rero ngo yariho ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka. Yari n'umugaragu we, akagira abagore n'abana benshi ndetse n'imikumbi y'amatungo. Bukeye ngo mu Rwanda hatera indwara y'inka, indwara yitwaga ruhaha, yica inka nyinshi cyane. Nyangara abonye ko inka ze zigiye gupfa kandi zicwe n'iyo ndwara, yigira inama y'inka zapfuye akazigurana amasuka ndetse n'ihene, hanyuma inka zaba zapfuye akaziha abazirya, hanyuma abo baziriye bakazishyura ubuhinzi bakaza bakamuhingira, inka nazo zikagenda zityo. Abonye inka rero zihasigaye ingerere, ajya kwa Mazimpaka ku ijuru rya Kamonyi kumubikira iby'inka ze. Nuko Nyangara arazinduka no ku ijuru rya Kamonyi asanga Mazimpaka yagiye kuhira inka ze zari ziri ku ibuga ry'inka nyine ryari hagati ya Kamonyi na Gihinga. Arakomeza amusangayo bararamukanya. Mazimpaka amubaza amahoro yo mu Mayaga. Nyangara ati ntayo nyagasani, inka zo mu Mayaga zamazwe n'indwara yitwa ruhaha. Mazimpaka ati si Amayaga gusa nino nuko. Amwereka inka ye y'indatwa yitwaga Nyagahoza ati nturebe uko imeze? Nyangara ati koko imeze nabi, kandi ibaye kuriya ntibigikize. Yungamo ati kandi nanjye narinje kukubikira ko inka zawe zashize zimarwa n'iyo ndwara, none ubu nsigaye nifumbase. Baruhira inka zirakuka, zimaze gukuka bajya imuhira. Bakiri mu nzira Nyangara aramubwira ati nazinduwe no kukubikira inka zawe nyine, none ejo nzataha njye guhamba izisigaye, ndozi ko nyine ari uguhamba kuko zitakigira n'uzigura. Mu gitondo aje gusezera asanga ya nka Nyagahoza yapfuye. Mazimpaka yiyunamiriye nyine ari mu kababaro k'iyo nka. Nyangara atinya kumusezeraho arasiba. Ubwo Mazimpaka ahamagara abambogo, ni ukuvuga abantu bari batuye mu Bumbogo, abaha Nyagahoza barayibaga, barya inyama ngo bazishyure guhinga. Baryaga inyama nyine hanyuma bakazaza bakamuhingira. Ya nka rero imaze kugurwa, Nyangara abona gusezera ati: "Ndagiye, ndamiye iby'iwanjye, ibyawe nsize bicika, ariko nsubiza iwanjye ikibirizi." Agezeyo asanga inka ye y'imbyeyi yapfuye, arayibungira mu Banyamayaga, barayanga kuko nyine bari baramaze guhaga inyama z'inka zishwe n'iyo ndwara ruhaha. Inyama arazibika. Bukeye abona abana benshi baturutse i Mutende wa Gasoro bari bagiye gushaka inkwi. Ababaza iwabo bati: "Iwacu ni Mutende wa Gasoro." Nyangara ati: "Wabaguriza inyama mukazamuhingira mwabyemera?" Ubwo nyine kwari ukubatega kugira ngo ababyeyi babo nibaramuka banze kubahingira azababwire yuko bakwiriye kubikora, kuko nyine yabahaye za nyama. Abana rero baza kubyemera nyine, kuko n'ubundi baca umugani ngo umwana arya inkware nyina akarya moya. Abana barishima rero bati: "Jya kuziduha." Nyangara arabajyana, arazibagabanya, arabahambiriza, abana barataha. Bageze iwabo ababyeyi bababaza aho bavanye inyama. Abana bati: "Tuzigurijwe na Nyangara. Nyangara w'ikibirizi yazitugurije ngo natwe tuzamuhingira." Iwabo bati: "Muzamuhingira mute se kandi mutaramenya guhinga?" Abana baraceceka, birira inyama n'ababyeyi babo biracwekera. Ngo haceho iminsi rero, Nyangara ajya ku Mutende iwabo wababana, ajya kubaririza kugira ngo ahamenye. Aragenda arabaririza, arahamenya, arababona, arabateranya, arabishyuza. Base na ba nyina w'abana bati: "Ngaho rero Nyangara, ngaba abana bawe bajyane ubahe amasuka nabo bazaguhingire." Abana rero bumvise ko base na ba nyina babatanze ngo bajye guhingira Nyangara, baraturika bararira. Nyangara arabashorera, bagenda barira inzira yose. Baragenda bagera ikibirizi, bagerayo bahogoye kubera kurira cyane. Bagezeyo bahasanga abakobwa n'ababyeyi, babaza Nyangara bati: "Aba bana wabajijije iki?" Undi ati: "Nabavanye iwabo ngo baze kunyishyura inka yanjye bariye." Nuko rero baza barira inzira yose. Ababyeyi baramutwama bati: "Bareke bagende, ibyo ni ubugome rwose." Barongera bati: "Amarira yabo arakwishyuye." Nyangara arabareka, abana barataha, ariko n'ubundi bagenda barira inzira yose. Nuko rero bishyira kera biba bityo, inkomoko iba ityo. Iyo bumvise umwana arizwa n'ubusa cyangwa se akarira agahogora, bati: "Arishyura inka ya Nyangara." Byaje rero guhumira ku mirari, ndetse n'abagore babibagerekaho, kuko nyine ubwo Nyangara yajyanaga ba bana barira, ba nyina nabo barize, bararira yo kwarika kubw'agahinda k'urubyaro rwabo. Ibyo rero bivugwa kenshi, bikaza gushimangirwa kuko uriho urira cyangwa se ukarira urizwa n'ubusa. Ariko nanone kwishyura inka ya Nyangara byaje kuvamo inkomoko y'uko ushobora kuba wishyura ibintu by'agahato cyangwa se ibintu bihoraho bitaza guhura n'ibyo wowe wangije cyangwa se wariye. Muribuka rero n'inka ya Yuhi Mazimpaka, inka nyine yo ku ijuru rya Kamonyi, ubwo yazaga kuyiha Abambogo bakaza kuyirya, hanyuma bakazamwishyura kumuhingira. Abambogo rero ngo bakomeje bishyura ya nka, baza kumuhingira, bakava i Bumbogo bwa Nkuzuzu bakaza ku ijuru rya Kamonyi baje kumuhingira. Yuhi Mazimpaka rero amaze no gutanga, babashyiraho urwo ruhato, bakomeza kujya baza kumuhingira. Byaje kugera no mu mwaka w'1927, biza kugarukiraho rero umuja Nyangore wari muri urwo rugo rwo mu muherekezo wa kwa Mazimpaka amaze kurongorwa n'umuhungu witwaga Kabarisa wo mu Marangara bitewe n'ubukristo. Ni naho urugo rwo ku ijuru rya Kamonyi ryagaruriwe, Abambogo barekeraho kujya kwishyura ya nka. Ya nka rero yaje kuva amamuko ya Nyangara kuko bayishyuye igihe kinini. Ariko nabyo rero bikibukwa kubera yuko iyo nka yishyuwe mu gihe bitari biteganyijwe. Iyo babonye rero umuntu ukoreshwa agahato, agakoreshwa ibintu bidahwanye n'ibyo yariye, nibwo bagira bati: "Aracyishyura cyangwa se arishyura inka ya Nyangara." Kwishyura inka ya Nyangara rero bisobanuye Gukora imirimo y'agahato cyangwa se kwishyura ku bw'agahato, cyangwa se bikaza no gusobanurirwa kurizwa n'ubusa kw'aba bana ndetse na ba nyina. Ngayo nguko rero, ngaho ahavuye umugani witwa arishyura cyangwa se ariho arishyura inka ya Nyangara. Ni umugani abantu benshi batari bazi cyangwa se ukaba unawuzi, ariko turagusaba niba uri mushya aha ngaha ukore kuri subscribe aho hasi kugira ngo ujye umenyeshwa umugani twasomye umenyere igihe. Hanyuma ikindi ni uko uramutse ukeneye umugani watwandikira aho hasi muri comment section, hanyuma ukanatwandikira no kuri email yacu, uraza kuyibona kugira ngo tujye tubasha kumenya imigani niba twawushyizeho uwumenyere igihe. Imigani tubasomera rero tuyikura mu gitabo cya Minisiteri y'Uburezi, ni igitabo cyitwa Ibirari by'Insigamigani. Ni igitabo cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980, ariko ntabwo bikuraho yuko tunasoma n'ibindi bitabo, tugashaka amakuru kugira ngo tumenye amamuko y'iyi migani cyangwa se uduce runaka nk'uko mwagiye mubidusaba. Murakoze rero, mugira amahoro y'Imana y'u Rwanda, kandi turabakunda cyane. Ibirari by'insigamigani byo nakagaruka, tuzasubira ubutaha. Wibaze nawe bambe ku mubano mu bantu, ku mubano mu bantu. Utsinda amahane tukabindi mwe twese mu muryango uzira uburyarya utagira inabi, abantu tugasangira urupfu no kurama. Subiza agatima impembero wibaze nawe bambe ku mubano mu bantu, ku mubano mu bantu. Urukundo kandi wuje umurava ukagira amahoro, umunywanyi wa hafi ni ubyagutabarana no gufatanya, niwo soko y'ubumwe.